Sabe numuntu wakunze kwigira umwana mwiza yigira nyirandabizi yigira inararibonye uri kumva afungisha ndimbati kubwo ikiganiro yari yamukoze nawe amuziza yuko ndimbati yaba yaririre yakana akora ikiganiro mu byukuri kimushyirishamo aho sababera n'umugome aho ndimbati abereye n'umwere ntiyaza avuga ati basi reka ngisibe nibura ayange narayabonye akirekeraho kuburyo n'abana ye bazakibona uriko byumva bitinaho bidahagije sabe arakomeza nyine akajya akora ikintu kitwa ubugome abukora abantu bamwe na bamwe bagiye banabyivugira abantu benshi ikindi buri ya sabe kuri uyu mureba yihisha biratangaje kuba warihisha imyaka ingana gutya abantu ntibakubone muri video sibyo bakakubona uryamye hasi uri gukanaguzwa gutya wambaye ikigofero nk'icy'abajura ibaze aho babajije ibaza ahantu bigeze babaza ngwino ndebe ngo n'umugabo wawe what really buriya sabe nawe yarebye udusobanuye twije turamwongoza agira areba n'utudasobanuye ariko tureberwa mu ibanga bituma ajya kutwapurika bamufashe ahita ajya muri twa tundi noneho dusobanuye yapurika ibyo yabonye abashaurini bakora n'abaramba umuntu aca hejuru ya senyenge ariko ngiye ndi kwibaza sabe rwose imana imworohereze ni ukuri pe ararwaye ariko biratangaje kuba ikintu arwaye yaragitewe no guca inyuma umugore buriya agafata ku mavuta aramutse aciye inyuma umugore nta kibazo twagira twavuga ati rundi se umuntu wo mu gitega yabadura guca umugore w'inyuma gute uri kubyumva hari ngo nyine twebwe tuzi zaca inyuma abagore babo tukumva nyine ni nk'ibintu bisanzwe kuko n'ubundi tuba twabibakekagaho n'ubusanzwe uwo umuntu avuze ngo nahunze agatsiko kashakaga kunyica warangiza ngo kuki ngo utabibwiye ngo ribu kandi urabibwira ribu gute kandi ubwayo itemera amarozi urabibwira se gute ntese umuntu ni gute azataka kugeze ryari ngewe bamaze kundoga gatatu Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza mu murimo dukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho aho natwe tuba duhari kugira ngo tubahereze amakuru atandukanye aba ari mu kuri imihanda uyu munsi ugendaho nanjye ngendaho nge nitwa Muhire Jason ngiye mukomeje kujya mu bana mu biganiro tubagezaho aho mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe kugira ngo tukozamure umuryango tuzamura ubushuti ndetse tunafashanye muri rusange bamwita caca na motari twamubyukiye tuje kugira ngo aduhe inkuru ya nyayo inkurano yaciye ibintu inkuru hano itari kuvugwaho rumwe n'abantu benshi aho witwa Munyengabi cyangwa se Murungi Sabe uyu munsi yafatiwe mu cyo cyangwa se haje kuboneka amashusho agaragaza ko yikubisa ndetse aza kuvunika ukuguru bitewe n'uko ngo yari asimbutse igipangu cyo kumanga yitwa ngwino ndebe benshi bazi nk'aba Joe Twins cyangwa se nk'umu Joe Twins uyu munsi inkuru yaje kuba kasa mutu cyangwa se yaje kuba ikimenyabose cacana nawe afite byinshi abizo cacu umeze neza ewana meze bye umuhungu wa inshuti yawe ushahore ibi bintu byo bayikoreye inshuti yande inshuti yawe sha inde w'inshuti yanjye Murungi Sabe sha ahuje amanye barogana utubuno twanye nidutoye akose wajyereka kuko
umuhungu niba umwanga ibyo bintu ariko se nge ndamwanga kuba bahuje amaburu no bogana niba ari umugabo wewe ni umugabo wewe ni umugabo nawe nago urazira umugore ko ufite umugore wewe ni umugabo nge ndu umusore w'umwana usuri umwana nge ndacyari umwana arago ibyo bintu byo gusimbuka ibipangu mbizi ariko uva birabiterwa no kubona ni ingaruka zo kureba filime nyinshi reka nawe irase niramba igice cyakabaye ko twabonye cyambere ni cyakabiri irewe ari ukuntu umuntu areba filime zikamwongoza buriya sabe nawe yarebye udusobanuye twije turamwongoza agera areba areba no tudasobanuye ariko tureberwa mu ibanga bituma ajya kutwaplika bamufashe ahita ajya muri twa tundi noneho dusobanuye yapurika ibyo yabonye abashaurini bakora n'abaramba ko umuntu aca hejuru yasenyenge ariko ngiye ndi kwibaza yari yumvise ko umugabo w'uwo mukore aje amakuru rero naje gutoza cyangwa se amakuru naje kumenya avuga yuko ngo uriya mugabo cyangwa se uriya murungi yagiye gusura iriya manga ariko ngo yamuguriye n'imodoka nibyo numva biri ku muhanda ese shawa mfura wahano kuru nabyumvisha ati akihagera ngo umugore umutima waramuriye ngo yikanze yuko umugabo wagiye kuza kandi baratandukanye umva se gatandukana se bivuga ko mu mutandukanye ubuziraherezo nibyo bita gushwana ubwo rero mu gihe yikanze umuntu ese abwira ati rero ndumva umutima uvuyemo reka mbanze mpagarare ndebe nshaka gusanga bino amazi atari iki amazi atari yayandi ari ukoga amagazi ngo niko kujya ku gipangu agegera ku gipangu aramubwira ati bya bintu uburyo ubanza ari byo akibikubita mu matwi amubwira ati nawe rero nk'umugabo irwaneho dore nta jipu ugize ute wambaye ubwo rero ngo cyakurikiyeho ngo umuhungu yararebye abona ni ahantu ho guca ahandi afite ubwo ni hahandi ushobora no kujya mu nguni ikajya ikubwira ngo ntabwo nkukeneye oke reka turakira aho n'ubundi yahishe ko yari yahaje ashaka gusimbuka uwo mugabo byarangiye ahageze reka mbaze numve hano kararo uburyo yabivuzera iriya videwo ifatwa nari mpari ndi mu bahuruye ndi no mu bantu bateruye sabe kuri ku ntego yanjye y'uyu munsi ku bintu nshaka kubibwirira ntaza kwizimba mu magambo ndashaka kubabwira ku burwayi bwa sabe nibyo koko sabe ararwaye mani imworohereza anakire ariko se koko ibintu arwaye abantu bamwe bajya bavuga arwaye indwara ikomeye cyane abantu bagira ibikabyo nyine gutya na gutya sabe rwose imana imworohereze ni ukuri pe ararwaye ariko biratangaje kuba ikintu arwaye yaragitewe no gucinya mu mugore ako kantu ntikagize icyaha akaye kagize icyaha guca inyuma umugore kwa kuri batuzi neza kubura ngo no muri divorce zikunda kuba uyu mugore ajya akavuga ati umugabo wanjye rero anca inyuma kandi nta kiyamburanye buriya ngo urukiko rwemeye kuba rwagira guterota ruvuga ati gatanya igomba ibeho utarajya kure iyo bari kubasezeranya babwira yuko ubusambanyi aricyo cyaha kitabarirwa kugira ngo babahereze gatanya icyo cyaha ntabwo kijya kibabarirwa ni icyaha rwose uwo mwashakanye yakurega akaba afite ishingiro ryo kuba mwatandukana mu gihe agize gute abifitiye ibimenyetso yego ni ukuvuga rero ramba wacu uri kumva ramba wacu aba arasimbutse Sylvestre Stallone aba arasimbutse kuko abantu banashishwa nabi uri kumva nyine hari ukuntu ubona filime kandi buriya ziriya filime barazeditinga ariko ziriya bagiye bakuramo ibaze ingaruka zo kureba agasobanuye cyane reba ibintu byimukoreye ni ukuvuga wenda ngiye ntabwo namwifuriza inabi
akire ariko aragira mbabwire ko mwabantu umwe munsi y'umukandara n'acyubahiro kihaba yago yaravuze ati nutanze imbabazi uzakenyuka ntibiciye kabiri uvuga uyu se ubushatsi kuvuga ko yagatera nakuse oya ari byo mvuze ntibiciye kabiri arongera aravuga ati ese ko arwaye mwamuzi ikintu arwaye yego amushinja abagore gusa mwego amushinja abagore wabuze ikintu arwaye arabiceceka rero bayago aho anabera umuhanga yanze kugira byisha bitangazaho abandi barabyivugira ariko burya tubaturangiye tuyimenye bari bashora kwibaza ngo kuki sabari we kuki turi kumuvuga cyane kandi ibintu yakoze byo ku byo gucana inyuma hari benshi babikora ubwo nyine ubwo nuko hari ikimenya bose oya ntango ari icyo sabe n'umuntu wakunze kwigira umwana mwiza yigira nyirandabizi yigira inararibonye uri kumva afungisha ndimbati kubwo ikiganiro yari yamukoze nawe amuziza yuko ndimbati yaba yaririre yakana akora ikiganiro mu byukuri kimushyirishamo aho sababera n'umugome aho ndimbati abereye n'umwere ntiyaza avuga ati basi reka gisibe nibura ayange narayabonye akirekeraho kuburyo n'abana be bazakibona uri kubyumva nk'aho bidahagije sabe arakomeza nyine akajya akora ikintu cyitwa ubugome abukora abantu bamwe na bamwe bagiye banabyivugira abantu benshi ikindi buriya sabe kuri uyu mureba yihisha biratangaje kuba warihisha imyaka ingana gutya abantu ntibakubone muri video sibyo bakakubona uryamye hasi uri gukanaguzwa gutya wambaye ikigofero nk'icy'abajura uko yaragwa ari ingofero y'umuntu w'umusirimu ukorera miliyoni zirenga kiragi ingofero n'umukarani yambara nyabugogo tuyibona nesabe akara ingofero ni keza ariko muri kometari abantu bagiye bavate yewe warakoze urihisha niba ari ukusa abantu babivuze sinjye ariko rero nanjye sinajya kure yabyo kuko nanjye nabibonye uri kubyumva niba ari ukusa warakoze kwihisha ariko nyine ngiye ikintu mbona umugore wa sabe yihangane kuko kuba uri icyamamare ugahora na biriya bibazo noneho ibaze nibura iyo anavunika ari kujyayo ntaribi cyangwa akavunika ari kuvayo nabyo ntaribi kuvunika ujyayo cyangwa kuvunika uvayo ibyo byose ntaribi ariko ibaze kuvunika ujyayo byo nta kibazo wenda abantu bavuga ati wenda iyo mpanuka wenda yahuye nayo ariko ahantu yagiye ntabwo twari duhaze no kuvayo uri kumva nawe wavuga ati nk'umuntu ukoresha ikiganiro wenda yari yamusuye ngo amukoreshe ikiganiro mu rugo uri kubyumva nk'uko nawe waje hano mu rugo ubwo bivuga ngo ni ibyo bacumaga mu kinyarwanda ahubwo dore igiteye isoni ngo umwana bamuhana ajyayo bamuhana avayo oya kujyayo no kuvayo akavunika nta gisebo mbibonamo ariko kuvunika noneho uri gusota ibipangu ibyo birimo igise kwinjira wemye bivuga ngo ubwo kwinjira wemye utwara agakona ki hano mu gatoki kagahera cyangwa agashyize ahangaha ariko burya ugatega igipangu uvayo wateze imodoka wagiye witwaye mu modoka ugatega igipangu n'imodoka nitaruke ese imodoka yari iri buranza atari yayijyanye ko ubundi ku mugabo uzi ubwenge ntabwo wajya mu buhehesi utwaye imodoka cyane imodoka uyisiga ahantu kereka ushaka ko se uvayo usinye ko muyiguze azi ubwo waba ugiye kugira ukagenda n'imodoka ukayiparika mu gipangu cyane uzi ko buriya ngewe ndamutse ndi umugabo nuko wenda ndamutse ndi umugabo wubatse urugo nkajya guca inyuma umugore wanjye usibye ko ibyo bintu ntabyifuje na telefone ya simati nayisiga nkajyana agatushi kuko mbanzi ko ntacyo ndagara nanajyana ipantaro idahenze kuko niyo mbanzi ko ndayisigayo ushobora gutaruka kandi njyewe ngira inama abagabo kwambara furu n'ujya ujya guca inyuma ukajya nubwo bitari byiza ukajya guca inyuma umugore wawe ukajya mu rundi rugo jya ugenda witwaje imyenda ku ruhande uyipfurike hafi y'igipangu cyabo kuko bazagusohora wambaye ubusa uhita uyipfurukura noneho utahe wambaye
niko bimeze wanajyana mu kamfirope ukayibitsa ku kabotike karaho hafi ukabwira ati mu mazi ntaje gato muwe mumbikiye wabona bigukomereye wenda ugafata akandi kantu kagatengikwa kafubrika ku gipangu cyaho hantu cya ariko hategereye kubyo niba gusohora wambaye ubusa uhita ufata ugategeka gakenyera ukabanza kugera kuri ya boutique wabitse utwenda ukahindurira ugataha wemye wenda usibye ishyizwe mu matwi wabaguhaye n'ibindi bintu by'uruta natashye wambaye ubusa ibyo biri twagiye tubona ama video menshi abagabo bata kandi koko reka nkubwire urura mugabi yaza kuwa musanga Surabako ahangiye ngo numunyamahane Surako harimo namabifu yuko Sabe yagiye kenshi kuko urumva byanze ukunza uwo mugabo abana binuganuga ntago abayobo bamakurerega kuko ntago watunga ntago watunga umugore nkuriya uriya uriya ngwiro ndebe ngo umutunge udafite amakenga buraba yaramaze kukwigaragariza ugicudikana karaga kungu na karaga kundi kabasabe hagushobora kuvuga ngo umugore ubundi abagabo mwese munashishoze abagore banyu bajya gukorera ibintu nk'ibyo ngibyo by'ibiganiro hari ahantu ngira ngo ibimenyetso murabibonye mujye muba hafi abagore banyu n'iri bijya binabangombwa ujye ujyana y'umugore wawe bitewe no kumuha uburenganzira n'ubwisanzure kugira ngo ajye ahashaka ariko mujyane kuko buriya ega iminsi banyinshi igahemwa n'umwe kandi iminsi y'igisambo ni 40 reka tuberebe indi minsi 39 yari ari muri bande ko yari umunsi wa 40 mu minsi 39 yari ari kumwe nabande mwabagabomo mushatse mwanapimisha DNA z'abo bana banya abantu muzi ko hari abakoreye ibiganiro mwapimisha DNA mukarebe sibyo se ahangaha nago ndi kugumura cyangwa wena nkome ndi kuvuga ngo ndi kwibasira umuntu ngo ndi kumubuza ngo amahwemo ariko inyoni yafata mu muteja kandi rero inyoni ntihinga igifata mu muteja byanze bikunze ubukwe mu murima w'uwahinze kandi koko yafashwe ese nago yafashwe inyoni yafashwe atangara ariko umuntu uzatinya umuntu bavuga agaceceka bakamuvuga agaceceka agatuma ibyegera bikajya kumuvugira kwe ngo ashiramo amafaranga nyine ubwo bakakuzimya none se amafaranga uko atayashyizemo ngo arebe umuntu w'ikibungo amuhamagariza agatarati kanyoherereze nka simbukeho kandi ngo yaragiye ngo no muri nuza muri centre de sante ibaze kufite amafaranga nkari ukajya muri centre de sante ugiyega kuba ushaka kuba bakumenya n'icyo kintu ngenda ketse kira kigofero se yarakomeje aracyambara harya atacyambara se niso nitamubereye agira ngo ahakura ubuki irangofero z'abavumvuze narindi kwivugira kutarwaye nyine ibyo narindi mu mbabwira ukura ararwaye pe ariko yaravunitse cyane yasimbutse ahantu ndaza kuhabereka hari yaravunitse ibaze aho babajije ibaza ahantu bigeze babaza ngwino ndebe ngo numugabo wawe what really ubwo ntago mbizi keretse niba Sabe yaradivorushije na Raisa ubwo nawe ukahora divorushije na Franso ba divorce kandi niyo divorce yawe yaba yarabaye ngwino nde ntago wajya gusenyera umugore mugenzi wawe tuvuga ko ndo umugabo yabaye mubi wo kabyarawe nese ugiye no kugira abandi mubi uri kwihimura uretse ko atanabaye mubi ntago ngiye kumuvugira ko sinanamuzi umugabo wawe ati waravunitse atabandi bakagira ngo ni amarozi si byo hari umunyamakuru ejo bundi nabonye banamutuka cyane ariko nyawe oya niwe ntago namuhisha sinjyamisha kabisa ariko njyewe reka mwene ariko uvuga ngo yararozwe ngo waramuroze ese buri uriya muntu buriya ubaye uri umubosi ejo mu gitondo wamwirukana yaba ari kugumura abantu iminyawe ninjajwete iminyawe ninjajwete ibintu uvuga hari biba ari ukuri ariko ibyinshi ubundi kumva ibiganiro bya Yemi ni nko kurya ifi
kuko igifi urya ugira gute ujonjora kandi witonze kugira ngo udahura niho dahura niho ari kakujomba ugomba kuba witegereza neza ikintu tuvuga ngo nta muntu wakumva ibiganiro bya Yemi atazi gushishoza yafata yaba ari kumva uburozi nta n'umuntu warya ifi mu mwijima kubyumva ifi mu mwijima wayirya gute wayirya gute wajya uvanaho umuntu opfu ukabanza ukawukanduka ukawukira igiti ukumva ko nawe aririmo ariko rigufashe ariko urumva nyine ni ingaruka zo gukora ibyo utize n'ubunyamwuga bukeya n'ubusa ikibazo kuko ejo ndari umuntu twaganiye arambwira atari ko ikibazo nyenge nibaza n'ikimwe ati uriya muhungu tuzi ko atajya ati ntajya agira ati najya abanza ngo inkuru umuntu niba amubwiye inkuru abanza itohoze abaze n'abandi kuko arebe adushobora kumuha mugaruka rukanye ugahita umubwira ngo mvuge nk'andi nk'urugereza vuga ngo nyabugogo yahiye vuge ngo jihad niwe bakorana iwabo mvuge ngo jihad arapfuye we ashobora gutekera kuri kamera agahita avuga ngo jihad arapfuye nta wundi abajije ati jihad arapfuye ati kubera yuko umuntu bimubwiye azi neza yuko amakuru ngubwo yazi kandi noneho nawe ubibwiwe ngi cyangwa se ubibwiwe we ni wawe ndawe tavuga ati uyu muntu binambwiye nibyo iyi ni breaking news we rero yanga kubibaza abandi ngo batamutanga kuyisohora nese ubwiza ukuri ubu kano kanya wagaruka kuri mikoro ugatangira ukiregura ngo mwihangane ngo navuze ibintu ngo nahagazeho kandi uri umunyamakuru Claude wese ko yavuze ngo ururimi rwari rwanyereye ubwo nawe ruba rwanyereye kandi abantu bose banyereza ururimi iyo urebye amashuri bize ababarirwa ku ntoki uhita useka ababarirwa ku ntoki batavuga ati yewe singusabaho tuvuga ati singusaba ariko Imana rukundo ifata umuntu ikamuhisha abantu ikaguhisha mu myenda abantu bakabona ubyibushyiyemo cyangwa se warabyibuhiyemo ariko mu mutwe nta kigenda oya none se mu mutwe umutwe wo urumva bwa mu mutwe wa watermelon habiki mu mutwe wa watermelon nako muri watermelon habiki aba mu watermelon nyine ubwo sirimo se ni watanye umva kandi kandi hariya bamwita nduri ukunda kuvuga ngo kumavuta bamwita nde ibajye ukuntu bamwita ahantu atuye mujya bajya bakora ikiganiro nange ubwanjye twakora ikiganiro niyo ibyo bintu byose byabereye noneho nawe ariko mana kabigasekwa nk'akeza noneho nawe cyo simbizi neza ariko nawe ngo aryamana na nyiri inzu ngo waho hanakodesha urumva ngo iriya manga y'inkuru ngo amakuru haravuga yuko ashobora kuba aryamana na kina Land Rover wahakodesha komeza wumve ngo yari yagiye igisenyi dore ko igisenyi hose zeka zuzi inyuma wumve gatoya kugira ngo utaza gusubira simbizi neza ariko nawe ngo aryamana na nyiri inzu ngo waho hanakodesha noneho ngo yari yagiye igisenyi dore ko igisenyi hose niho bajya iyo basenye iyo bahukanye bose niho bajya kwa Louise mukuru wabo ko niwe watanze gushaka niwe uzi iby'urushako niwe umenye ibyo wenda bagiramo inama rimwe na rimwe senda akaba n'abagira n'inama bakaba bamuhana bamunanira ntangaza akaba yabavugira kubera ko buriya wenda bamuha udufaranga simbizi ibyo ngibyo byo ariko ngewe Louise muzi nk'umuntu nabonaga nyine udakunda ibintu nyine by'amanyanga ariko nyine agushobora kwibaza ko abantu batamugira inama abantu bavukana ari abantu bangahe bakabaye bamugira inama kimwe n'uko ubwo yaba atanumva rero ngwino ndebe niho yamujyanye niho yamujyanye arinjira kuko umukobwa urumva ntiyari ahari uriya mukobwa afite umwana umwe nawe ni mukuru yarigendeye hari umuntu muri famiye wabo wamutwa ese ibyo ntibyumvikana amakuru ngo avuga yuko ngo bano bakobwa ngo ntabwo ari imwe ngo ushobora kuba ngo bashwanye n'abagabo babo ngo ubwo ngo iyo bamaze gushwana ngo ni hahondo
buri wese ahita amanuka akajya hingo akajya ku gisenyi ngo mu buryo bwo kwitekerezaho cyangwa se kwirefreshinga mu mutwe kugira ngo azagaruke ngo ari ikibazo none n'ikindi kintu cyabaye ikibazo kara nawe yaje gutanga urugero aravuga ati mu minsi yashize nanjye ubwanjye twajyanye hehe twagiye muri za Uganda sinzi banza bari bagiye bahantu mu bukwe atari ku kintu cyari gihari ngire ndi kumwe n'umugabo wanjye ati niba koko ari umugore akaba atazanye n'umugabo we akaba agiye mu gihugu akiriya kanagiye kumaramo iminsi ibiri atati ngahe ati ibyo bishatse kuvuga kandi Uganda niyo hantu hambere habiburaya bwa mbere bwa danje ati rimwe murashobora kujya irubavu ku gisenyi ati kae n'amakuru ajya avuga yuko hariho bajyaga bahurira cyangwa se kagiye bavuga ngo yena ngo yashwaye n'umugabo we cyangwa se basohotse ati niba ushaka gusohoka kagiye isenyu kamara y'iminsi 5 cy'umweru ati ugiye gukora iki kandi bivuga yuko hari ibyumba mwa mwagiyemo hari abantu mwa mwagomba guhurirayo hagataza none yake soza uvuga ati byavugaga yuko niba yakuguriye imodoka ati ukeneye kugira ngo azakugurire n'inzu uva ko inama kuri yose yagiye asohoka ariko Francois we urumva yakomeza gutuza abone umugore bagenda mu modoka kandi nawe yamuguriye hakundi wowe nibya gutera ikibazo ariko ibibazo kugira ngo n'umugore wari kugenda mu modoka ariko utazano yayikuye utazano yayikuye niyo yamumunyenga rwose reka kugeza kuri byambabaza uwo munyenga rwose yawihamanira ngo zubuzubakiye kuntu bantu mwashatse mwihangane ahubwo ndabona ahubwo ikintu kizakurikiraho turabihanganishije kuko twe turi mu mudendezo biriya bintu byo kuba turabihanganishije umugore umugabo arongora abagore babiri batatu ubwo ndabona igihe kizaba umugore umugore akaba afite nk'inzu hano uno akaba afite nk'abagabo bagenda nka batanu we n'umwe akaza akamaramo iminsi ibiri undi akaheza n'umwanya undi akamara indi minsi ibiri gutyo akaba ari batanu bose kandi bakaba biziranyeho neza ko bageze ute afite umugore ndabona icyo kintu kigiye kuzaba buriya hari abagore bihangana akavuga ati uzanca inyuma ari kumahire ukora ibyo ushaka erega wundi we mukani sibye ko yena nuko nyine wenda impamvu sabe tuba tunamuvugiyeho nuko nyine nawe ntabwo nyine yakunze kwigira umwana mwiza arakabya yigira umutagatifu arakabya kandi buriya wigize umwana mwiza buriya uza kwigira nk'umusazi buranga afata ku mavuta aramutse acenye mu mugore nta kibazo twagira twavuga ati rundi se ubuntu wo mu gitega yaba duraguca umugore w'inyuma gute uri kubyumva hari ngo nyine tubone twebwe tuzi zaca inyuma abagore babo tukumva nyine ni nk'ibintu bisanzwe kuko n'ubundi tuba twabibakekagaho n'ubusanzwe uri kubyumva ariko noneho uraba warigiraga umwana mwiza nyine hari urugubure bukabona dufite uburyo wenda abantu bamufata cyangwa bamuzi bamuzi ugakora ibinyuranye n'ibyo bahita bavuga ati yewe fizi ntiyimirwa kandi kuko na mbere ntiyimirwa bino bintu biba binakomeye cyane ariko iyo uzi n'umugabo uzi neza ko utagisiba n'umunsi n'umwe adakoze ikiganiro ashaka gukubita iminsi ibiri itatu itanu atapudinze ibaze nk'agahinda ahagaze ahubwo agatuma tijara akabendera ngo bari wowe ugenda ukoreshereza ibiganiro kandi buriya amakuru mfite kumukoreshereza se amakuru mfite ni uko tijara bari baramuhagaritse kuri social media bitewe n'ikibazo yabajije ahantu mu bayobozi bakuru kidakwiriye babamuhaye konje baramubwira ati rero bawitekerezaho rero kuba tijara kabendera ari gukora ikiganiro ku isimbi akorera sinzi niba baramukomoreye cyangwa se igihano yahawe cyararangiyemo ibyo ni ibivugwa ukubyumva ibyo byo ni ibivugwa none se bega ikintu hano gisa nk'aho se kiba kibabaje we biba hano nk'ikiganiro kimaze amasaha 13 gifite 12,000,000 kuri cana ya miliyoni n'ibihumbi 120 ngaho ibyo 12,000,000 byajyaga reba mu isaha ikiganiro kimaze umunsi umwe gifite 16,000 ikindi kiganiro na bagafaranga gifite 32,000 abo ni abataramenya amakuru buri ahubwo baraje bakora anisabu
urabona kuntu ibintu byagiye birindimuka nyinurumba dore n'ikiganiro gifite 10,000 noneho nese ko iyuriza mu ntera ari na imanura mu ntera uragira ngo bigende bite ko kandi ko na uberaho kurama nk'umuntu bivuga ngo ibiganiro ashaka ko waheruka hano ni ikintu yakoranye na wa mama wa ndi wa kakana bagarutse bavuga yuko bitari bikuriye ko bakazana kuri social media bitewe n'imyaka yako ko nyuma ndabona ari ibiganiro byo kuri libu iki abiskoro akazamo arimo barabimusibisha nyine urumva none ndabona arimo nibitego bya rapere yose ngo yatsinze mukura ya kareka ntago nkubeshye cyo se bibaho ndi sisi ngibi kwisimbi tv akabaho ibitego bya mukura sisi ngibi wamfura we singibi bo nise urabona yo urabona ari iki urabona ari cacana tv Comment, niko ejo bundi witwa yago niwe wagarutse avuga ati ngiye abantu bose bambabaje bagomba kunsaba imbabazi nawe arimo mu rutonde niwe uya ku mwanya wa akakanya turibaza ngo ubu koko buri azaca bugufi abwirenyerwa ati imbabarira bamfura niba ari cyo natanabikora zabyihorere uri kumva twebwe n'umuntu uko bundi isambabazi zisaba umugabo natabikora zabyihorere ariko aba bagabo basabye imbabazi imbabazi zisaba umuntu w'umugabo umuntu udasaba imbabazi nawe urumva icyo ari cyo ikibazo cyari kintu kano kanya yago nawe yagarutse kuri nuza kuri twitter ye ashyiraho amagambo agira ati kanya gusomere amagambo avuga ati ngo mu izina Yesu harimo imbaraga ndetse zikomeye glory to your father God Imana ibirimo niyo mpamvu murimo kubona ibitangaza amashyiraho akayimoji kamunika amaboko ngo nibindi muzayibona kurumva ati nibindi muzabibona ngo I'm pretty sure ko ukuri kuzatsinda mu izina rya Yesu sinavuguruza urwego kuko ndarwubaha ariko ukuri kuzatsinda kandi muzabibonesha amaso yanyu mu izina rya Yesu sinahunze igihugu ahubwo nahunze agatsiko hero urumva yago byo byose wenda shaka wenda wari mu byishimo ibaze nka kano kanyoje yagaturumva umeze ute Yesu urumva ameze ne kwenda umva wishimye ndakares we nago warakara wowe we kuva ku munsi wa mbere nawe wigeze umuvuga neza ariko ngiye impamvu rega nta nubwo ari ngiye nyine uriya mugabo ni umugome kumva nk'umugome sinzi wenda n'impamvu yakoze yagize ari amaguru bafashe n'umwanzuro wo kuyavura kuri ya nyina ariho umvaga byagenda bitugo cyagira ka numvaga atakora atagira impanuka ego uko bibiri ravanga umusabira abanzi banyu barame numvaga yagumaho ntagire ikibazo nyine yakaguru ntagire ikibazo hari umwana mubi tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ibi bintu bibera iki somo ki abantu bakoresheje imbuga nkoranyambaga kuko bamaze kumenya yuko abantu benshi bazikoraho nta rukundo bafitanye abandi bafitanye amashyari abandi bapfa ibibazo by'amaviews ndetse n'ibindi muri rusange ndetse ngo narukundo ruri hano kuri izo mbuga none se rukundo rubamo gute njyewe brand reka ngo y'abantu yago yaravuze ngo yahunze agatsiko k'abantu bashatse kumwica abantu baraza bamwe na bamwe numva bari kwibaraguza
ngo mu Rwanda ngo ntago Rwanda rucumbikiye abicanyi ngo ntibica ntibagira gute wari wabona ubahanira ko yaroze umuntu ariko uburozi nyeka ko nagihamye cy'umuntu ashaka kuba yatanga kigaragaza ko yaroze umuntu none se kuki se ibindi byo bakubikorerwa iperereza kubera iki ko ukora ibuto yubaha tuzi ubonararibonye ifite ibyo uzu ko giye kumera nka byari bya kirajyaga babaca abazunguze bakavuga ngo kuki bamasayi bo batabatwara arabatinya no nokuvuga hagakwiye kugira nyine kuba wakwicuroze wakwicutemye umuntu wakwicugize byose n'ukwica warasa umuntu wamuroga byose n'ukwica rero yago turabizi ko bashatse kugera gute kumuroga baranamuroze uwo bari bari kumwe arapfa uruko byumva yarabivuze ariko uwo bari bari kumwe arapfa imana irokora yago warangize umuntu yavuga ngo bashatse kungahunza agatsiko k'abashaka kumwica ugatangira kuvuga ngo ari gusebya igihugu aho ngaho urebye ku ruhande rumwe ariko byenda kubwira ngo iyo uvuze ibyo bintu nawe bikubayeho nibwo wabyumva buri abaravuga ngo uvuga batarabona sibyo umuntu avuze ngo nahunza agatsiko kashaka kunyica warangiza ngo kuki ngo utabibwiye ngo ribu kandi urabibwira ribu gute kandi ubwayo itemera amarozi urabibwira se gute ntese umuntu ni gute azataka kugeza ryari ngiye bamaze kundoga gatatu nawe no muri show business umwe naramumenye uwandoze ku nshuro ya mbere ubundi wabumbanje naramumenye byanze bikunze sinashidikanya ko na kabiri narozwe nyuma kandi ntatumwe batatumwe nyine abo bantu batatumwe n'uwo muntu avuga ati n'ubyanze bikunze nzamubona n'ubu ndineka nkicunga ibyo bintu byo kuvuga ngo abantu ngo ntibicana cyabazana kuroga urenge umuhanda no muri ya modoka ikibazo noneho nge uburozi barabumba bukambye bushya ubwo kakabirureba n'uburozi bamaye barabuma bazi ko bunyica bagasanga bamaye vitamine c mana ya ruko byumva ubunamagufa barakomeye arakomeye cyane adakomera se gihe narababwiye nti sibyo nabwiye nti ibintu mujye mureka imana yo ikora ibyayo kuko wowe ntabwo ushobora gushyira akadomo ku buzima bw'umuntu ngo bikunde ntabwo byakunda umuntu wese ntuzigere utinya ibizakubaho cyangwa ibizagira gute kubera ko imana ubwayo niba ifite mu biganza byayo uburyo uzabaho igihe uzagendera n'ibizakubaho mu gihe uriho burya imana ibibizi niyo mpamvu rero ntajya nivovotera ibibaye kuko mba nzi ko imana ibizi kandi imana ntiteza ikibi yakora yatera ikigeragezo ariko ntiteza ikibi kandi ikigeragezo wenda ngo kigiye kuzana ibyiza iyo ugitsinze kitagitsinze kiraguhitana kandi kugitsinda bisaba kwizera reka tubwire sabe yihangane uzakira wongere usubireyo wongere umanuke wongere uvunike wongere ugire kuko burya ngo aho yonyihoramo kandi nge sipfanyirayo yapfuye ntuteze kwihana kuko burya agatima kagira kahereharehare hari n'ubundi gahora gahunahuna kandi ngo urupfu rw'imbwa ni inyama rikumva n'ubundi uzagwa kwibagira twakomeje tunakosoza urakoze cyane amagambo uvuze ntago nta kindi narenzaho